Mirwe muze. Mirwe neza. Kunda muvuye muri majeru gase mwa muvuye gukora mise. Eh nari mvuye kureba imodoka yange yari yaragezemo. Imodoka yange. Yacu. Nese iyo modoka muvuye kureba muri majeru nta kindi kintu muhiteganyiriza nyuma yo kwizana. Cyubwishingizi cyangwa ibindi. Eh iyo modoka nyiteganyiriza kuyinyuza muri GBS company kuko niho ni company nziza nyarwanda nzi. Ituma ngabanyirizwa ibiciro haba mu buryo bwa assurance haba mu buryo bwo kunywesha essence ni company nziza cyane. GBS company se ikora iki? GBS company ni company ishinzwe guhuza umuguzi n'umucuruzi. Ni muri ubwo buryo rero yampuje na station ngomba kunywera essence ariko mu buryo bwo kugabanyirizwa irongera impuza na assurance buryo no na silence nzayifata ngabanyirijwe bityo nkabasha no kugira icyo nzigamira umuryango wanjye ngira ngo murabizi haba mu buryo bwo kurihira abana nubwo naho harimo gabanyirizwa ariko nzaba mbonye uburyo bwo kugira ngo nabana banjye babashe kwiga cyane ko ikintu cy'ambere gikomeye nuko hari ibyo ngomba kubikira umuryango wanjye mu rwego rwa gabanyirizwa. Niyo kampani rose wenda kuba izafasha abana bawe kuba bagabanyirizwa amafaranga y'ishuri bakishyura make n'imodoka yawe kuba yakwishyura amafaranga make ku bwishingizi nta kindi ikora gitandukanye n'ibyo. Hari ikindi gikomeye cyane ku kigendanye n'ikintu bita abanyamategeko. Iriya kampani GBS ifite abanyamategeko bakorana nayo cyane ko yaba n'umushoferi wanjye nayiha mu rwego rw'impanuka haba hari umunyamategeko ushinzwe gukurikirana iby'impanuka yabaye kandi nabyo bikaba mu rwego rwagabanyirizwa. Mbese ni kampani ishishikariza buri wese ko yabasha kujyamo kugira ngo abashe kugira iterambere ryaba rirambye kandi no ku buryo bwo kugoboka mu buryo bw'amategeko igihe cyose yagira ikibazo. Iyi kampani muyimazemo igihe kingana gute? Kampani nyimazemo nk'amezi abiri ariko nkimara kumva ibyayo nta nubwo naraye nahise njyamo kuko nasanze ari ikintu gifite vision nziza ahubwo ari nabwo nshishikariza na bagenzi banjye baba bafite amamodoka baba bafite bano bose ubona batwara amamoto bariya bose ubu uwo mbonye mushishikariza kugira ngo ajye muri gabanyiriza company limited kugira ngo abashe icyambere kubona ubwishingizi kubw'amategeko kubona ubwishingizi bw'ibinyabiziga byabo kunywesha mu buryo bworoshye kandi bagabanyirijwe urumva ko nabo kubera iyo mpamvu imiryango yabo ibasha gutera imbere ariko uzi kugira ngo uyu munsi wa none ugire umuryango niba urugira ikintu ugomba kuzigama buri kwezi birashimishije gikomeye cyane. Noneho mu gusoza reka dusabe wenda kugira ngo mugire experience musangize abantu bari kudukurikira ibijyanye n'iyo kampani yanyu mwatubwiye inyungu mwakuyemo mwatubwiye mwasemo mwagiye mutubwira ibintu byinshi bitandukanye kuri iyo kampani yanyu turagira ngo mu gusoza n'umuntu waba udukurikiye wenda atazi iby'iyo kampani cyangwa se nk'uko mwayimubwiye afite akantu yagiye yiyenteresaho cyangwa se akantu kagiye kamujomba akavuga ati iyo kampani yanjye ndumva nyishaka mugira ikindi kintu cy'inyongera mwongeraho icyo kintu gito kiba nk'imbarutso kimubwira ati jya muri iriya kampani ufatanye nayo tuzagira ngo muduhe iyo mesaje kugira ngo n'umuntu udukurikiye nawe abimenye. Ubu turavuga ibya gabanyiriza kampani limited ikintu kenshi abantu bagirira amatsiko ni ukubaza ngo iyo kampani ikorera he ikorera igikondo hafi na majerwa ugeze hamwe habera exposition uwo wabaza wese n'abamotari bahari ahita hakuyobora ndetse byaba ngombwa ugahita wabaza na nimero nkanjye wabaza n'iyanjye kuko nanjye nahise nshingwa kurangira umuntu wese ibyiza byayo 0781516711 uyihamagaye iyo nimero ngo amakuru yose kandi ntekereza ko uwo nyahaye adatinda kujyamo kuko ni kampani nziza cyane. Ikindi cyiza cyayo rero ni uko yagura imipaka ikajya no hanze y'u Rwanda. Murakoze Imana ibahe umugisha. Murakoze namwe urugendo rwiza.